Se ubu noneho ndabivamo koko? Mama yatinze ngo afashe imirimo. Se koko ndabivamo, mwuka agira Imana? Ariko si ubu. Simbizi niba bariyo, buriya turababona, ariko Ngo numva bavuga se? Baravuga. Ariyo ye baba we, baba Nyagasani, nzi amahirwe muraje. Muraho neza, murakomeye? Turaho muto. Muraho. Turabana ni umugabo du. Murakoze. Turaho neza. Yego. Munsi y'igihe rwose. Ubu nibaza ukuntu ndabigenza byansubije. Cyagenze biteze? Mwene imirimo y'aha ngaha nyine urabona ntabwo mbasha kuyikora neza. Umwana se ari aho? Ari aho, ameze neza. Oya. Oya, harakonje nyine, ariko nta kibazo. Noneho ukora imirimo yawe, nje kumugufasha, hari icyo bitwaye? Urakoze cyane, uje kumufasha. Mwumva ahubwo mugufate. Oya, ubanza gukaraba. Eh? Ubanza gukaraba. Ngo gukaraba? Niyo mabwiriza. Ubusobanuro ugasanga mvuye iwanjye ndakarabye muko, urabona izi ntoki ari mbisi. Oya mukecuru, ni amabwiriza yo kwa muganga ku kigo nderabuzima, niyo mabwiriza baduhaye. Ngo umuntu wese ajye aza akarabe? Cyane rwose, n'amazi meza n'isabune. Wakarama wese ko ari urugo rwawe, icyo ntegeka nicyo nkora. Ngaho mwana ikarabire, wamufashije ko afite umwana, ukamuterura akabari. Zana ndigukorere. Ariko se umuntu yakaraba buri munsi buri munsi, intoki ze ntizazaza vuba? Wakarama, wajya wumvira amategeko y'urugo ugiye. Amabwiriza, niyo mabwiriza. Nawe uradusonga, turagira uko dushaje, dukarabe buri munsi, noneho dusazire rimwe. Ahubwo rero Ngo hehe? Ni ukuzamura neza n'aha hose. Noneho n'imyenda ugiye kuyinyambura? Oya mukecuru, karaba rwose. Reka nkore uko ambwiye. Dore aho ngaho harapfutse, wowe karaba intoki. Oya. Umwana wa Nakarabe neza n'amazi. Ngewe natunzwe no kumvira, reka njye numvira amategeko. Icyatuzanye aha turakibona. Cyo gutyo, ngafata isabune. Bivuze ariko wadukoresheje imirimo tutamenyereye. Ihangane, ariko nta kibazo. Mukecuru rero, urabyishe, urongera ukarabwira. Uyu mwana uramesha wa mukobwa. Oya, ntabwo ari ukuvuga ngo urameshe, ubibona mu karere abandi. Ubu ngendana n'ibisimba mu myenda yanjye mwana. Ari ibisimba, mukecuru. Ariko nyirakamungu, wakubahiriza ibyo bakubwiye ko ari twebwe twarizaniye, ntabwo ukoze icyo wishakiye gutya. Byarangiye ko amazi yabize. Iyi Ngira ngo wese ntabwo ukaraba. Nyorohera, singiye gusaza imburagihe, navuye iwanjye n'ubu. Ngira gutya, ariko uwo mwihore niba ushaka gufata umwana uri mwihore. Yewe, aha ntabwo byoroshye, ariko Mwibaza bivamo. None se kumbwira ngo ngume gutyo, uwo mwana ndamufatisha amenyo? Nyine nagira ngo amazi abanza yashira. Ariko kubera ko ari mu bitambaro, si amazi aramugeraho. Yewe. Reka nihinire umugongo. Yewe, nari maze gukaraba. Yego mukecuru, rwose. Ubu se iyo ntaza wabikundurwa nawe? Ariko se ko ngize amahirwe ukaza, wamfasha? Ubu ni zimwe mwishyize mu bibazo. Ariko se mana yanjye. Ko twabonye ntabwo mwakoze. Nyihera umwana mwihore. Ntabwo uwo mwana rwose, ariko hari ibyo ntabwo nshaka yuko nanone ahura n'intuzi n'uyu muyaga n'iki. Simbona ufite ibyo mufata gusa, ndamushyira no mu gikombe cyawe. Nta kibazo, bamfashe neza uko nari mufite gutya, bamufata neza neza, ariko hanyuma rero Mva nkubwire nyirakamungu, nyirakamungu. Ndakumva. Barabwenge kwa mukecuru. Ubundi watinze, watinze. Arabwenge kwa mukecuru. Uramubariza iki ariko? None se mukecuru? Ndakumva. Muri aho murakomeye? Turabona uko iyi mvura igiye kutwicira imyaka. Ariko twari turi aho da. Twari rusange se? Tumeze neza, nta kibazo dufite mu rugo rwose. Yaracecetse. Nuko se. Iki gikapu cyanjye se ubundi? Barabizi ko ari icyaha. Ariko se uragishaka wenda? Umva, tegereza, iki gikapu uri kumvuga ni icyawe, kirimo buri. Atazajya kunywera mu bikombe Mw'abantu by'abantu. mwese munyumvire, mwabonye hehe umugore ufata umugabo akamukora nk'uko Ruyenzi yakoze imodoka? Umugabo agizwe no kugenda agasangira n'abandi bagabo, agacupa, akanywa, agahaga, agataha yasanze umugore yatunganyije byose. Ariko iri shyano ry'umukazana ryaramufashe, rimukora amagigiri. Ubu ngubu araza Rukundo anyabagiriza adasangiye n'abandi bagabo, yagera muri uru rugo agafata umwana akamushyira mu gituza cye, maze akegama nka nzeri aho ngaho. Hari ahantu mwebwe mugeze mubibona mwa babyeyi? Umva rero mwa babyeyi, uvuga ibindi, Rukundo ndamukunda, siniyakwigera kuroga rwose. Uvuze ngo iki wangu? Ndamukunda pe. Uramukunda, waramaze kumucurika ukamucuranga. Nyirakamugo, ntakushishe, uyu mugore njya kubwira arakujyanja. Ngewe ubwanjye bajyaga babimbwira abandi bagore bagenzi banjye, muri iperereza ni inzira muri uru rugo, ndabigenzura kuko usanga Rukundo afashe wa mwana amushyize mu gituza, aregamye, ahubwo aramuvugiriza ubuhuha. Ibyo ngibyo mwabibonye he usibye iri shyano? Twafashe intego n'umugambi wo kuza tukakwiruka. Nakubwiye ko uru rugo ruvamo uyu munsi. Ese nibyo mwavuga? Nibyo nyine. Niba ari ibyo ngibyo muvuga ngo naramuroze, namuroze neza. Ariko rero kandi mwaba Nyirakamugozi namufashe umwana umudiho. Mukubita hasi imbaraga njye mfite umwana. Ahubwo mufate neza. Oya, reka nkwereke, yere kuguma kudutinza aha, kandi icyo cyatuzanye turagikora. Turashaka kugira ngo ugende. Rukundo n'umwana wanjye, nanjye mubereye nyina wabo, sinabona Rukundo apfa ngo mwihanganire. Ufate utwawe, Nyirakamugo, tuzazane wa mukobwa nakubwiye, wa wundi mutesi ugenda cyangwa Erega sino kugenda cyo gusa. Ufite amataye n'amaso meza. Nta nubwo ari ukugenda cyo gusa, ndakubwiye ngo wowe agende azane umukobwa tuzi aho avuka, aho yagutoraguye ntituhazi. Ubundi vuba guturuka kuri uriya musozi wirukanka. Yego Nyirakamugo, ikindi nibaza, ugenda ubwire nyoko uti bya bindi wampaye byapfuye, babitaruye, baranyirukanye. Uretse banza kubwire nawe. Urambwira iki? Ndavuze ngo bereka umwana wawe, ndabona nta yindi neza yabazanye muri uru rugo. Ndakubwiye ngo umwana ni uwa Rukundo, umwana wanjye akamunyuza ku Rwanda. Nanjye. Nta kindi ngereka, aho ugomba kugenda saa Turakwirukanye, turakwirukanye. Sha, uragenda tu, uragenda. Kandi murashaka ko bayahuka mwa bantu. Dore, dore, dore mama. Iterambere ucuruza. Waje gusura mbese? Naje kureba umwana. Waje kureba kuzukuru? Naje kureba umwuzukuru. Umwanya se mutaduteguje, umwanya mutaduteguje. Ariko se naza, ariko naza kureba urugo rw'umwana wanjye ngatinyuka ngateguza koko? Mwaduteguza. Keretse niba bashakaga kunyiruka. Ntacyo ntabwo. Uraho mama? Uraho neza mwana? Yego mama. Amakuru yawe? Amakuru ni meza. Ariko uraho ruko? Ndaho rwose, ndaho. Umeze neza? Meze neza, nta kibazo mama. Ubusa mu mutwe nta kibazo ufite? Mu mutwe nta kibazo, umutwe wanjye ni muzima, uratekereza. No mu mutima hahumeka neza? Ariko se amashengo yawe rwose mama, nawe ntacyo mbaye. Reka nguhore. Uraho, uraho, uraho. Rukundo rero, Karame, karame. usanga twari turimo kwiga imikino tuzakina twaje twita umwana izina. Ariko tubwire nyine n'uyu mugore ngo anyaruka kudushakire twa twabuze twa. Mama, ari murimo kurepeta. Habe n'akantu na kamwe yatuzimanye regana. Ngwino chérie wanjye, yerega, yerega mama. Ndakumva mwana we. Hano rero iyo mageze hano iwanjye, Ndakumva. iyo mageze ibintu byose ndabihindura. Yego. Ubundi turakubwira ngo mubyine, turakubwira ngo muririmbe, ngomba kwicara uko bishaka. Icyo utegeka cyose turagikora, ariko Rero hari ikintu kimbabaje ngo nawe koko nawe ubizi ko kwa muganga ntabwo ari cyo batwiye, tuzajya dufata umwana wa mama. Ariko rero Utamubwiye. Nabivuze. Ariko Rukundo, Rukundo. Karame, karame. N'ababyaye muri bangahe? Turi abana 8. Muri imfura yabo? Bose ndabyemera. None se Rukundo, ubu narakureze. Urakura, urakura, ntiwagwa mu ziko, urashaka, urabyara, kuko ntazi gufata abana koko. Ariko se? Ariko si ubwo byakubujije kuba muremure? Iki gikapu cyo nibyo byacu ahubwo. Yewe, igikapu cyihorere, cyo ni gahunda. Ye, ni gahunda, ni gahunda. Yewe, nzanira amazi, nzanira amazi nkarabe. Ahubwo. Nzanira amazi nkarabe, nereke mama ko bizadufata umwana. Yego Mana yanjye, nabyo se musigaye mubyiga? Ariko uru rugo rwanyu umenya ari mwebwe mugira amazi menshi, muhora mukaraba buri kanya, buri kanya. Amazi ni isoko y'ubuzima bwose mwana. Ese rukundo, mwana wanjye, wambaye ubusa imbere y'abantu, ko wambaye ubusa, mwana wanjye? Nta kibazo, mama. Sinakurahe. Kutunguje. Rero sinakubwiye ko Ariko uyu ari iwanjye, ari mu rugo, yageze mu rugo rwanjye nkora uko nshaka. Reba ibyo Aho ni mu rugo rwanjye rero. bavuze, ntubona ibyo bavuze nibyo koko? Ibyo bavuze. Ruku, kuri ano manywa y'ihangu ugatinyuka. Ugiye kwanga umubiri wose imbere y'abantu, rukundo? Nta kibazo, mama. Akazi kagenze neza se? Nta kibazo rwose, akazi kagenze neza. Karaba neza. Ese kuko rero nkuwenga ibitoki, mwana wawe? Aya ni amabwiriza yo kwa muganga yewe. Baba wewe. Ubundi ukagira gutya ukumuka. Aho rero mu mwana nanjye mufate, mama. Ufate umwana wambaye ubusa, mwana wawe? Yego, ariko mama. Nyirakamana, nawe ugira amahane. Umva, bagusabye ko urugo uburenganzira bwose ari ubwawe, kora ibyo bakubwiye. Rero nakubwira, nitwe twizanye badukoze ibyo bishaka. Nakubwiye ko iwanjye nkora ibyo nshaka iyo mpageze, cyane cyane ko bari inyungu z'umuryango wanjye. Babikwemereye rero. Begesha. None se ubu wowe urasetse niba? Mwana wanjye, uratumbuguje imbere y'abantu bangana. Iyi mbeho se ubu ntayo wumva? Ariko twabyara, twabyara. Nawe ugiye kumuzirika se? Ariko se biri umwuka byara? Ariko uno mwana nawe yagorwa, yagorwa, Mana yanjye. Reka nsenge umwana, mwebweho ndabona mwararangije urwanyu. Ufite rwose. Yampaye inka aregamiye gato. Yewe. Yampaye inka bamuzi nuko bimeze. Iyo mpageze aranyumva ngiye. Mana, ko rero sitaramuririmbira ubwo turirimbire ka karirimbo. Tera ka karirimbo tukaririmba. Ndagufasha. Reka nihoreze umwana, reka nihoreze ikibondo, azaza mbese nyina muza. Yanyumvise yarasigaye. Ntabwo nari kubwira ukavuga ngo ni ubuganwa bwa nyirabukima. Icyo utabona ni iki? Umva nkubwire, ngewe usigaranye ibyawe n'umuryango wanjye nikiriye. Nyirabukuru, uragenda wagera nawe umaze kwisigaho koko. Ariko sinagufasha iki, kereka kwitabaza aba bandi biyo bagenda hejuru n'inzoga, akaba aribo bagira uko bakugenza. Ubu se umuntu utakuvuye urabona azaza? Ariko rero mama, hari ikintu mu nkinzi. Yewe, buriya narebye ngeze hano numva muri yerererererere, murangiza ngo mwarimu ngo guhimba indirimbo muzaririmba tuba twize umwana izina muto. Ni ibiki mu nkinzi ko ngeze aha ngaha buriya mama wacu ngo tururu akaba aragiye? Umva ruko, ngewe rwose ubu nabuze uko nugira icyumbaza, numiwe, numiwe, numiwe. Wumva wumva iki? Wowe se kumirwanya ukatera bwiza yatize inyitsura umwana urupfu agiye gufata atikorera mu mugongo, none ngo wumve uyu munsi ntusubire kumva iruhande. Mama, twumvikane, twubahane. Uri mama, ndagukunda, ndanakubaha, ariko uyu ni umugore wanjye muto ninashatse nkuzi. Utanuke umugore tukabipfa. Ariko rukundo. Utanuke umugore tukabipfa. Ngo yaranguze. Ubwo se urabona uri muzima? Jewe ndi muzima rwose, ndi muzima wese wese. Uri muzima? Umugabo muzima wambara ubusa imbere y'abantu, agashyira umwana, dore wahetamye ibitugu, ngo wowe nk'inkende igenda icamo ibisigo, igenda nk'inkende. None ubu urabona ngo twakorera uko? Ngo ndi inkende, mama. Ariko rero ntabwo nakurenganya. None se mama, ari inkende, inkende ni inyamaswa, ari nanjye umuntu, iki gikwiye kugira urukundo ku mwana wayo? Inkende igira uburyo bwayo n'umuntu akagira uburyo bwiwe. Ubwo se ushatse kuvuga, ariko kamureke mwibariza abantu bateraniye aha ngaha, nk'abantu, kuba umubyeyi w'umugabo yafata umwana we akamwiringira, akamushigashyiga, akamuguyaguya, bivuze ko yaba yarozwe? Ngaho se nsubiza aho ngaho, yararozwe? Abagabo bose baroga kandi. Ariko se ruko, njye naherutse umugabo ajya mu bandi akagira ijambo avuga, niba anywa aka gacupa, niba anywa agashera, niba anywa agafanta, akawe kicara wenda agasangira nabwo. None wowe urataha, reka da, mari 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 mari, no kuza kwiyambika ubusa no gufata. Ariko mama, koko njyewe Rukundo, njya mu rugo, njya mu kabari, njya kuririmbira inzoga nk'izo, ndirimbira inzoga ngo ibyo byari kera, iterambere ryaraje, ngomba kuririmbira umwana wanjye wo kuririmbira inzoga mu kabari se nyabugogo. Ikindi kandi, ariko mama, reka nkubaze. Ndakumva. Tuva ku kigo nderabuzima twakubwiye ko batubwiye kuki? Ibyo mumbwira ni byinshi, ntabyo biruka. Mama. Ndakumva. Ntabwo twabwiye ko umwana wacu yavutse igihe kitageze? Ibyo byo narabyumvise. None se mama, ntabwo twakubwiye ko batubwiye ko umwana wacu yavukanye ibiro biri munsi y'ibiro 2500? Nabyo barabimbwiye. None se mwa bantu, umwana wavutse muri ubwo buryo murumva ko yavutse kimwe n'abandi bana bavutse neza? Ubwo se kera ko babashyiraga mu murama, bakabarerera mu murama, abana bavutse bategereje igihe? Ngaho mbwira. Umva rero mama. Ndakumva. Ubu ni uburyo bwagenewe no gufata abana bavukanye ibyo bibazo, uburyo bwitwa kanguru. Ngo ngwiki? Ni uburyo bwitwa kanguru. Ngo kanguguru? Kanguru. Ntabwo ari kanguru, ni kanguru. Kangaro? Kanguru. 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 Namwe mwese Ako mubyumvireho. Kanguru se ni agaki? Umva, kanguru ni uburyo bafata umwana wavutse igihe kitageze, cyangwa se wavukanye ibiro biri munsi y'ibiro 2500, bityo byongera urukundo hagati ye n'ababyeyi. Urabyumva neza? Kandi bikagarura, bikamwongerera ubushyuhe. Uko agira ubushyuhe ni nako arushaho gushaka konka inshuro nyinshi. Uko yonsa inshuro nyinshi rero, niko bya biro yavukanye bikeya byiyongera. Byakwiyongera rero, umwana akazagira igihe cyo gukura ibiro bye byuzuye. Urabyumva neza? Ibyo bintu ntabwo twe tubizi, mwana we. Niba izo nyigisho bamuhaye arizo zituma uwo mwana azakura akamera nk'abandi, akagira ibitekerezo, njye nabonaga nta n'iminsi asigaye rwose. Ikintu Ndabishyigikiye. ugomba kwitondera, Ndabyumva. ubu buryo ubukoresha ari uko ufite isuku ihagije yo ku mubiri, isuku y'imyambaro, isuku yaho hose. Reka mubero yo ukuntu ahita amwosa. Nabibonye na karaba inshuro eshanu muri runo rugo. Mwiriwe yemwe. Gukaraba ni wowe. Ariko sinzi umuntu. Rwose. Ngo ni ababazi wenda. Yemwe abana. Ngo baje kuvuga, bazi ko nisize na wenda ntibabe banyitondesheje. Mwiriwe neza. Umujyanama uje nari ngukeneye cyane byi. Wanshakaga cyane. Nagushakaga rwose. Urambonye rwose iteka ryose. Oya oya, ntabwo mufata. Reka mbanze suhuze papa. Muraho neza? Muraho mujyana. Muraho ko amazi manze nkaraba. Banza ukarabe, banza ukarabe. Amazi ndakarabira hanze. Karabira ngaha, nta kibazo. Mama, hano ibyo hano ni isuku gusa. Nabibonye wakabiri. Oya, isuku niyo soko y'ubuzima. Isuku ku mubiri, isuku aho dutuye, isuku ku myambaro, ibintu byose ni isuku. Noneho umuntu yinjiye mu rugo rwanyu, no ku muryango abanza gukaraba mbere y'uko yinjira. Mbere y'uko ugira icyo ukora hano, urabanza ugakaraba. Isukira amazi. Izi Kubera uburyo umwana we yaravutsemo, ibintu byose byose kugira ngo umukoreho uba ugomba kurangwa n'isuku. Ariko aya ni amajyambere, ndakuranye. Sukira amazi menshi, sukira umwanda wose uvemo, suka n'aha, hanyuma tujye ku gice cyo hasi. Ubyungukiye ntiyabisubira no mu mutwe, ntiyabisubira no mu mutwe, ndabona ubyungukiyemo. Gukaraba reka tubigire umuco. Iyo birangiye rero nyine intoki ziravuga. Murumva ko zirimo kugenda zivuga. Hanyuma noneho warangiza ukirinda gutera umuntu amazi, ukagira gutya kugira ngo amazi None se mujyanama we, erega ibyo Reka mbize. Mama shenge, niko uzi ko amaze gukura rwose. Uzi ko karimo kugenda kongera ibiro, ndabona konka neza rwose. Aronka pe, aragotomera wagira ngo mbese. Simujyana, umwana azagira ibiro nk'iby'abandi koko? Nibyo rwose. Kumukora akanguru neza gutya, ibiro biziyongera rwose. Maze rero sintinda. Nagutinda se? Nari nje kubutsa gahunda y'ejo. Gahunda y'ejo? Yo kujya ku kigo nderabuzima kujyana umwana ku gipimo. Ku gipimo. Icyo ndabyibuka rwose. Ndetse no kujya kuboneza urubyaro mu kare ko mwakumvikana kuboneza Mu urubyaro. gitondo ndabyuka ku kigo nderabuzima kuboneza urubyaro, ni gahunda rwose. Ubuze ngo iki, mujyana? Nyine narije kureba uyu mwana ko yonka neza, ko ibiro byaba byiyongera, ariko nanone ndibutsa gahunda y'uko bagomba ku kigo nderabuzima, kujya ku kigo nderabuzima kugira ngo bashyire umwana ku gipimo, hanyuma banarebe n'uburyo baboneza urubyaro. Ariko Abanyarwanda baciye umugani ko, ariko mujyana, urugo rutari urwawe si urwawe koko, ngo kuboneza urubyaro. Kuboneza urubyaro se hari ikibazo kirimo, umukecuru? Kuboneza urubyaro kwa Rukundo n'umwana ungana utya, utazi n'imyaka zabo n'iminsi azamara, ngo baboneze urubyaro, nta kandi kana bafite. Oya, kuboneza urubyaro ntabwo bigira umupaka. Ushobora no kuboneza urubyaro utarabyara, kugira ngo uzateganyirize aho uzabyara. Ntabwo rero kuba ufite abana runaka. Ayo si ahantu, mujyana. Negera hino hano nkubaze. None se mukecuru, nk'ubu uyu mukazana wawe aramutse asamiye ku kiriri agifite kariya gahinja, byagushimisha? Twamumuha akamureba. Reka, ariko nta mugabo mwiza wakabyara, ntawe ntabishobora. Oya, ndacyakubaza. Mbese ndabisubiza, ndabisubiza. Ko inda za hato na hato cyangwa se inda z'imburagihe zihitana ababyeyi babyara. Mu izina rya Yesu, ntabwo ngenda gupfakaza mu rugo rwanjye. Reka, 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 reka. Imana ibimfashe ntibikareho. Mujyana rwose, uyu mubyeyi arangora cyane. Dore usanze arimo kuntonganyiriza mu buryo bwa kanguru dufata nk'umwana. Iyo ngize amahirwe ndabimusobanurira, mbonye abyumvise. Uretse mama, uramburiza iki kuboneza urubyaro? Watubyaye turi abana bangahe? Nababyeyi muri abana 8, ntimwavuze se? Abana 8 se ubu nibura wabashije kumbonera ibikwiye byose? Ubu simba narize nk'abana. Nibyo rero. None se kutiza uburari ubusa? Nibyo rero, nibyo bagira ngo musobanurire, mukecuru. Mujyana. Niyo mpamvu rero Musobanurire rwose. uyu mugore yagombaga kujyana n'uriya mugabo we ku kigo nderabuzima mu byo bashaka kuzajya gukora, hanyuma bagahitamo uburyo bombi bumvikanyeho bwo kuboneza urubyaro kugira ngo bashobore gukorera uyu mwana kanguru neza, hanyuma nanone bashobora no kuzateganyiriza wa wundi bashaka kuzabyara kugira ngo bazagire imibereho myiza. Ariko ntabwo mwibuka. Wamuhaye urugero rwa muturanyi wacu wari hano. Wamuhaye umuganda, niba ruhari. Nari nkuru. Wa mubyeyi watanze ubuhamya by'ukuntu yaboneza urubyaro akaba yariteje imbere. Yarabutanze ndabyemera, ariko nabonaga afite abana niba ari batatu. None yavuze ngo iki? Yavuze ko kuboneza urubyaro byatumye atera imbere, bubatse ngo igipangu, barujuje amazu kubera gutera imbere, abana babo ngo bariganira. Ariko uretse ko nabonye n'ibira bikurusha, asa neza, ibyo nabishyigikira, ariko se None uragira ngo njyewe rero mpame mu bukene hejuru y'imbyaro? Mwana wawe, ntugahore uri umukene. Mbabarira, ashaka ko utera imbere. None se natera imbere nte ushaka ko mbyara buri mwaka, buri mwaka? None ko kubishaka, ko nabyaye abana 8 nkabona murakuze, nari nzi ko wakugira ku mwana nk'uwo. Urambabaje mama, urambabaje. Mukecuru, nzi ko wumva vuba rwose. Shyigikira bano bana muri izo gahunda bagiye kujyamo, sibyo? Ndabyemeye. Urabyemeye? Ndabyemeye, bazabikora aho kugira ngo bazapfe ari abatindi, basi biteze imbere nabo babe Kare rwose se mama, kare rwose, mu iterambere ryanjye si ryo ryawe. Rwose. None se nk'ibyo nabyemera ntabyigisha? Yeee, babyeyi rero mwese mujye mukoresha uburyo bwa kanguru. Igihe cyose umubyeyi abyara umwana udashyitse cyangwa se akabyara umwana ufite munsi y'ibiro 2 n'amagarama 500, ibyo bimwongerera ubushyuhe. Icya mbere, bituma umwana yonka cyane agashisha. Icya kabiri, bituma umwana agira igikuriro mu bwonko ndetse agira igikuriro mu bwonko ndetse no ku mubiri. Icya gatatu, byongera ubusabane hagati ye n'ababyeyi. Hanyuma rero umuntu uwo ari we wese ashobora kugufasha. Gukoresha iyo Kangura, ariko hari ibintu bitatu agomba kwirinda. Icya mbere, agomba kuba afite isuku ku mubiri ihagije, kandi akaba nta busembwa na buke afite ku mubiri cyangwa se indwara zo ku ruhu, kugira ngo atanduza wa mwana. Icya kabiri, agomba kuba yambaye imyenda ifite isuku ihagije. Icya gatatu, agomba kwirinda guhumekera kuri wa mwana mu gihe arimo kumukorera Kanguru, kugira ngo atamwanduza za ndwara z'ubuhumekero. Murakoze kuba muteze amatwi. Ariko rero kujyana rwose ibibereye hano mu rugo rwanjye, nyiribayazana dore ni mama wacu uriya ngo hariya hafi yo gusura. Umbabarire, ibyo kumubwira ibyo imyumvire hasi. Rero tujye kumubwira. Nawe ntabyo bareba, ari nyirabukimwe ntiyarazi ibyo ari nyirabuke sinabyina, ariko nabyumva ikikwereka ko mbishinzwe. Mu gitondo kare ndazinduka, ntabwo umubiri wose ndawugenda, nze ngufashe umwana ujye mu mirimo yawe. Rwose ndabyemera, urakoze rero. Barimo n'inzira. Yego, nimukomeze gahunda. Bari banyishimiye. Bari bagusenga izuba riva. Kandi rero ubu hari hano harimo n'abandi bafite imyumvire imeze nka mama, buriya barahari. Barahari nyine. Tabara rero, rebe. Gahunda ni gahunda. Gahunda ni gahunda. Ahubwo fasha bino dusubire mu gikari, hanyuma ngende nitegure neza. Ejo tujye ku kigo nderabuzima baduhitiremo uburyo bwiza bwo kuboneza urubyaro butubereye. Tuzongera kubyara undi mwana yagize imyaka iyo Yarakuze. 5. Kugira ngo Jya imbere, jya imbere, jya imbere. Zari igikapu. Nitwa Mutukazi Marie Mediatrice, ariko mu runana nyina ndi Kankwazi. Koresha, koresha. Muraho, maze kuyakina ndi umukecuru w'imyumvire idahwitse, ariko banyigishije kandi ndabyemeye. Nitwa Mukayiranga Marie Françoise, iwacu Nyarurembo nitwa Nyirabazungu. Mu kanya njye ndi umujyanama w'ubuzima. Isuku ni isoko y'ubuzima. Nitwa Mukeshimana Musa, Inyarure mwaba ni mwarimu Umugisha. Muraho, muraho. Maze gukina n'umugabo Rukundo, ufite urukundo mu muryango we. Ubuzima busanzwe nitwa Kayitare Jeanne Kumse, mu runana nkaba ndi muzehe Ruremesha Gaspard. Muraho, byari rero, ariko Imana iratabaye. Maze kubakira rero ni umudamu witwa Mutoni, ubusanzwe nitwa Mukuru ufite Peripeti, i Nyarurembo ni Murebwayire Mukaruremesha, mama wa Petero.